keretse niba ari we wayimuteye nayimuteye se wayo hoya ntabwo nari impari nuko ibyabereye mu mabanga byagiye kumugaragaro kandi wabyaye umwana musa w'inzobe wabyaye umwana mwiza cyane w'inzobe twagira ngo nyine ukurikirane Divine mu by'ukuri Divine uramuzi kandi ntabwo nubwo tutari duhari ariko ntabwo n'Imana irabireba ko Divine wamusambanyaga wowe ubwawe urahamya ko nasambanyaga Divine n'Imana ikabibireba n'Imana arabirebaga kuko igihamya cya mbere ni Divine kubera yuko ntabwo akubeshyera yego nicyo gihamya nicyo gihamya cya mbere sibyo Sirasi aha hantu abantu benshi bari kukugaya cyane ariko ubutabera buzakora ubutabera buzatangwa kandi umwana nawe azabasha kugira gute guhabwa ubutabera nyine bukwiriye cy'abantu bari kugukorera inshingano kandi uraho uri kwidegembya ufite amatwi n'amaguru n'ibiki byose ujya mu biterano ukirirwa wahanikishije n'abantu bafashwa bagira gute ivuga butumwa uri gukora irihe vuga butumwa wabanjuka ukiheraho ni bya bindi abahanuzi bo muri ino minsi y'iki gihe bameze nk'ibyapa n'inkozi z'ibibi bose n'inkozi z'ibibi n'abasambanyi abakurikiye Rickson Empire ndabasuhuje mbifurije kugubwa neza aho muherereye hose mu bihugu bitandukanye muherereyemo rwose mutwereka ko mudukurikira 5 kuri 5 niyo mpamvu natwe tudashobora kubatenguha tubagezaho ibiganiro bitandukanye umunsi ku munsi kandi ibiganiro byimbitse ikiganiro cy'uyu munsi rero ati gishingiye kuki ikiganiro cy'uyu munsi gishingiye ku nkuru ibabaje cyane ivuga ku mugabo mu by'ukuri avuga ko ari umuvugabutumwa akaba n'umuhanzi w'indirimbo zihimbaza Imana ariko nyuma bikagaragara ko amavuta cyangwa se imbuto zimweraho cyangwa se imbuto we yerera abandi atari imbuto mu by'ukuri zikwiriye umuntu w'umukiranutsi uyu muntu ni nde rero uyu ni umuhanzi witwa Sirasi cyangwa se yamenyekanye ku ndirimbo nka ibya Yesu ni ku murongo aho yaje kugira atya ayumvikana mu nkuru zitandukanye ariko nanone zishingiye ahanini ku buraya cyangwa se ubuhehesi kubyara hirya no hino n'ibindi kubyara abana barenze kuri 6 yabyaranye n'umugore we w'isezerano biza rero kuba gaterera nzamba aho yaje kubyarana n'umwana w'umukobwa wari ukiri mutoya bafasha bakamujyana iwabo nk'ugiye kumurera mu by'ukuri cyangwa se nk'ugiye kumufasha gusa ko ubuzima bw'uwo mwana iwabo babagaho mu buzima bwa gikene cyane bakaba rero ari n'abana cyangwa se umuryango wo kuri uwo mwana bakaba ari abantu b'impunzi bakaba baraturutse mu gihugu cy'u Burundi rero bahungiye mu gihugu cy'u Rwanda nyuma rero aho ubuzima bumaze kubera bamaze kubona ko ubuzima bukomeye haza kubaho ko bitabaza cyangwa se Sirasi nk'umukozi w'Imana avuga ati uyu mwana mumuzane amfashe kurera abana mu rugo n'ibindi nyuma rero Sirasi yaje kugirana ikibazo n'umugore we biba ngombwa ko batandukana noneho wa mugore we mu kuva mu rugo hasigara uyu mwana w'impunzi waje kuba kwa Sirasi uyu mwana rero yitwa Nikuze Divine akaba yitiranwa rero n'umugore wa Sirasi umugore wa Sirasi nawe akaba yitwa Nikuze rero aho ngaho Sirasi yaje kubifata cyangwa se biza kumuha umurindi wo kwigarurira ako kana k'agakobwa ubwo yakitiranyaga nyine n'umugore wavuga ati Nikuze mugore wanjye n'ibindi biza kurangira agasambanyije ariko noneho nyuma biza kugaragara ko yamuteye inda nyuma yo kumutera inda rero aza guhita anamuta amusubiza iwabo ntihagira ubufasha amuha n'ibindi kumubwira amagambo mabi birangira rero umwana bigeze igihe cyo kubyara Sirasi atemera umwana anabyara abazwe kandi nta bushobozi afite ku muryango we kugira ngo ube wamufasha Sirasi rero waramwihakana avuga ko bigomba kuzaba byiza igihe bazapimisha DNA ubwo rero iyi nkuru mu magambo arambuye ngiye guhamagara umunyamakuru Akariza
nshishikariza n'abantu kugira ngo munyarukire kuri Akariza TV. Izo nkuru ziriho rwose, ziriho zinarambuye. Noneho reka tumwifashije nk'umuntu wakurikiranye iki kibazo kuva mu mizi, noneho atuvira imuzi n'umuzingo. Ubundi uyu mwana yabonanye na Silas ate? Yagiye ari umukozi cyangwa se yagiye ashaka ubufasha n'ibindi? Silas bimeze gute kugera aka kanya? Binavugwa ko yamaze gutabwa muri yombi. Ibi byose rero reka tubikurikire, Akariza adusobanurire ibintu ibyimbitse cyane kuri iyi nkuru. Akariza, mwaramutse neza? Mwaramutse neza. Yego, mumeze mute? Turashima Imana. Akazuba kavuye? Izuba turarifite hano iwacu. So rero ntagutindanye cyane, reka nkubwire icyo nkuhamagariye mu by'ukuri. Hari inkuru imaze iminsi icicikana, ndetse n'iwawe narayibonye, wanayivuye muzi n'umuzingo, ngira ngo ibyo ngiye kukubaza ni ibintu witayeho cyane, ufitiye amakuru 100%. Niyo mpamvu nashatse kuguhamagara kugira ngo abantu badukurikiye cyangwa se abantu mu by'ukuri bumva barengera ubuzima bw'ikiremwa muntu, cyangwa se bumva bakunda n'abana muri rusange, babashe kumva iki kibazo mu by'ukuri. Yego. Umuhanzi ndetse akaba n'umuvugabutumwa Silas wamenyekanye ku ndirimbo Ibya Yesu ni ku murongo. Nyuma byaje kugaragara ko yagiye avugwa mu bintu bitandukanye bivugwa cyane birebana n'ubuhehesi, kubyara abana hirya no hino batari ku mugore we w'isezerano, ariko biza kuba agaterera nzambaho yaje gusambanya umwana yareraga, cyangwa se umwana wari waraje kubiwe. Ubundi iki kibazo cyatangiye gute? Ndagira ngo dusobanurire. Uyu mwana yagiye kwa Silas ate? Yagiye nk'umukozi, yagiye nk'umuntu ufashwa, byagenze gute? Murakoze cyane. Ngewe menya uyu mwana namumenye inda ye ifite amezi 7. Mu by'ukuri n'umwana tumaranye amezi 2. Ukuntu aya makuru rero nanjye bayampaye, ni amakuru nanjye ntafitiye gihamya, ntago ari 100%, ariko 90% ntekereza ko byaba ari byo. Uyu mwana rero yarampamagaye ku Akariza TV show nk'ibisanzwe, ndagenda mukorera inkuru, mwereka abantu, ariko uyu mwana yari yarabanje ku bindi binyamakuru. So rero inkuru nakoranye nawe, cyangwa se amagambo naganiriye n'iwabo, uko ababyeyi be bambwiye yuko mu rugo rwa Silas habanje kujyayo musaza w'uyu mwana Divine abafasha imirimo yo mu rugo. Mu by'ukuri ni abana babayeho mu buzima bubi, ni abana b'imfubyi, ndetse ni n'abana ababyeyi babo ni impunzi, ariko zari kera zivuye i Burundi. So rero musaza wa Divine yaje kujya kuba kwa Silas abafasha imirimo. Ubwo yagiye nk'umukozi, umwana w'umukobwa umugaye. Hanyuma rero ubwo Silas yaje kugirana amakimbirane n'umugore we, baratandukana. Yego. Bamaze gutandukana, uwo mwana w'umuhungu ngo akajya yita ku uwo mwana w'umukobwa wari umugaye, kandi yari umwana usa nkaho amaze kuba mukuru w'imyaka 15. Yego. Tekereza rero umwana w'umuhungu kwita kuri uwo mukobwa afite n'ubumuga, cya kibazo cyane. Yego. Silas rero yaje kwitabaza mushiki w'uriya mwana, cyane ko yakundaga mushiki w'uwo muhungu ari uriya mwana Divine. Cyane ko Divine yakundaga aza kwitabaza ababyeyi be, arababwira bati mwihangane gato, hari umuntu warumamagariyemo. Yego. Yaje kwitabaza ababyeyi ba Divine rero, abasaba ko bamuha Divine akajya kuba ari kumufasha imirimo. Umwana ntago batinze baramumuhaye.
cyane ko urumva Sirasi yaragiye no kuborohereza wenda mu buzima bwo kubaho bwa buri munsi. Yego. Nyine bumvaga ari umubyeyi. So umwana yagiyeyo rero amufasha imirimo. Divine yitiranwaga n'umugore wa Sirasi yitwa Nikuze. Umugore wa Sirasi mukuru w'isezerano yitwa Nikuze. Uyu mwana Divine rero nawe yitwa Nikuze Divine. Yego. Byatangiye rero Sirasi amubwira ati witiranwa n'umugore wanjye, akajya amuhamagara izina ngo umugore. Kaza akamubwira ati se mugore wanjye umeze ute? Umwana bikamucanga. Wakumva ko ari umubyeyi uri kwikinira. Byagezeho rero Sirasi umwana bimenyera, bigeraho Sirasi atangira nyine amureshya gutyo, amuzanira utuntu amafaranga hato na hato, tuvuta two kwisiga, ngamuha agatelefone. Ibyo ni ibintu biri mu bimwe nabwiwe byabashije gufasha Sirasi kwiyegereza uriya mwana. Yego. Ntibyatinze rero ku munsi wa mbere ngo baryamana hari nko mu masaha 2, nuko babanza ngo kuganira muri salo. Bigeze aho ngaho Sirasi amujyana mu cyumba 2 z'umugoroba, bararyamana. Amakuru uriya mwana yampaye namubajije niba nta wundi mugabo yabazi. Mwana yavuze yuko ari Sirasi wenyine azi. Yego. Ntibyaje gutinda rero urumva nk'umwana babanaga mu rugo umunsi ku munsi amurerera abana. Byarangiye rero babigize akamenyero n'ubundi bakarya baryamana nyine nk'umugore n'umugabo. Nikuze ahinduka Nikuze. Nikuze mutoya uretse Nikuze nyine. Nuko rero mu gihe kitari gitoya uriya mwana aza gutwara inda. Amaze gutwara inda yamuguye nabi, ararwara. Aza kujya iwabo, bamujyana umujyanama w'ubuzima utuye hafi aho. Basanga aratwite. Okay. Babikojeje Sirasi arangije asaba umugore we mukuru ko yamufatira uriya mwana Divine akajya kumumupimishiriza koko akamenya neza niba ibyo bari kuvuga ari byo. So niba mbyumva neza umwana Byatinze rero umugore wa Sirasi niba mbyumva neza umwana kugira ngo ave kwa Sirasi yahavuye arwaye ariko atazi ko atwite. Noneho mu kugenda agiye ku mujyanama w'ubuzima aba ari bwo bamupimisha basanga aratwite. Yego, ndetse Sirasi yanasabye umugore we kujya gupimisha uriya mwana kuko ngo bamenye niba kuko atwite. Asaba umugore mukuru. Amakuru nahawe n'umugore wa Sirasi mukuru yambwiye ko umugabo we akimara kumusaba kujya kumupimishiriza umwana nawe yagiyeyo akajyana na mushiki we. Ndetse n'iyi saha ambwira yuko ifishi cyangwa se agakayi bapimiye muri uriya mwana Nikuze Divine umugore wa Sirasi akikabitse. Yego. Hanyuma rero Sirasi yakomeje kwihakana uriya mwana. Musaza iwabo wabara abana n'abantu sinzi, ntago ari abantu basobanutse mu by'ukuri, baranitinya ikibazo bafite cyuko ngo batagira ibyangombwa. Musaza wa Divine niwe usa nkaho ajijuse muri bo. Yaje gufata Divine mu by'ukuri, yaje guhamagara kuri polisi murangira kujya kuri Isange. Ajyana mushiki we kuri Isange n'agahinda kenshi bitewe ko ngo yara ikintu cyabimuteye ko n'abashiki be ngo bakunze kujya babyarira iwabo kandi ngo bahohoterwa. Yego. Ubwo okay, Akariza, ubwo impamvu bashobora kuba bitinya yaba ari impamvu yo kuba ari impunzi wenda badafite pfo na ruguru bavuga bati ahubwo dushobora kugira icyo tuvuga bakaba batugirira nabi. Yego. Ibyo biri kuba badafite ibyangombwa biri mu mpamvu basobanura bavuga yuko batabona ubutabera kubera yuko ari impunzi. Ndabyumva ko n'ubuvuzi ari ikibazo. Yego.
ariko naje kubabwira yuko ibyo bakeka atari ko kuri, kubera yuko ntabwo u Rwanda rwaba rureberera abantu batuye inyuma yarwo rubacungira umutekano ngo babure kuba bacunga umutekano w'abantu bari mu gihugu mo imbere. Yego nibyo. Nuko bajya kuri Isange. Byagenze bagiye kuri Ribu, kuri Isange. Hanyuma rero bakurikirana ikibazo cy'uriya mwana, bamukorera ibisabwa byose. Dosiye barangije bayohereza mu bugenzacyaha. Yego. Silas yaje gufatwa arafungwa. Yego. Amaze gufungwa, ikiganiro nagiranye n'iwabo bambwiye yuko mu gihe kitarenze icyumweru cyangwa se ibyumweru bibiri baje kumva Silas ari hanze, ariko batazi uburyo yageze hanze. Yego. Ubwo rero nk'abantu bambwiraga yuko batafite ubutabera, naje mu by'ukuri nakurikiranye ikibazo cyabo, ariko nkikurikirana nk'umuntu wemeye kubishingira. Nubwo nabijyaga ngaragaza amakuru yabo, ariko ukuntu ninjiye mu kibazo cyabo ntabwo bwari uburyo mu by'ukuri bw'amakuru nk'uku cyangwa se inkuru dukora, ahubwo nabikoze nk'ibyanjye, mbigira ibyanjye, ndavuga ngo reka menye niba koko ibintu ari ukuri. Yego. Ubwo naje kugira bamwe mu bayobozi mbaza kuri Ribu, barambwira bati uzajye kubaza umuvugizi wa Ribu kuko ibintu niwe ubishinzwe, ntacyo twebwe twakubwira. Yego. Ubwo umuvugizi wa Ribu ni Murangira Bitieri. Ubaze n'umukuru w'ubugenzacyaha, hanyuma umenye ngo uyu muntu yafunguriwe iki, ariko baza kunsobanura yuko hari impamvu zimwe na zimwe zatuma Silas ari hanze. Yego. Impamvu imwe ya mbere kuba ahakana nta bimenyetso bihari. Yego. Kuba umwana nyine ataravuka ngo bamukoreshereze DNA, biri mu bintu byari gutuma Silas aba ari hanze. Kuko cyane ko nta bimenyetso nyine bari bafite kandi yarabihakanaga. Yego. Naje gukora ikiganiro mpamagara Silas. Oya, naje gukurikirana uriya mwana, tumushakira ibyo kurya, aho kuryama. Yari umwana urarana n'ihene. Ikiganiro cya mbere nakoze ngira ngo barayibonye. Yego. Ya mbese ntabwo byari byoroshye. Abantu baramufashije, tumubonera aho kuryama, tumuha ibyo kurya, ndetse tumubonera imyenda y'umwana. Uribuka ko nagiye mu isoko muherekeje tugiye kugura imyenda y'uruhinja rwacu. Yego. Nyuma rero umwana naje kumukurikirana paka byaye. Nabonye yaranabyaye abazwe. Umwana yabyaye abazwe, byari ibintu ntabwo byari byoroshye mu by'ukuri. None ubwo mu birebana no kwa muganga bwo biba byoroshye, urumva nk'abantu badafite uburyo bashobora kubona mituwere, ni ibintu byaba byaraboroheye, cyangwa se Silas yaba yaragerageje nibura kuvuga ati uyu mwana namuteye inda, reka mbe nagerageza mbe namwishyiraho mushyire wenda ku cyiciro cyanjye cya mituwere? Ibyo Silas yigeze abikora nibura? Ibyo bintu ntabwo Silas yigeze abikora. Ari nayo mpamvu nigeze gukora ikiganiro ngaragaza umujinya, wenda abantu banambonye nagize uburakari bukabije muri cya kiganiro, bambabarire. Yego. Naje guhamagara Silas nkurikije umubabaro uriya mwana afite, cyane ko kubyara abantu mwe abagore birabatubabaza cyane. None kubyara uri umwana wakorewe na cesarienne, udafite umuntu uri kukwitaho gukurikirana, ukubaza uti sheri waramutse umeze ute, ni ibintu bitari byoroshye cyane. Yego. Rero umwana yayiriwe muganga, ararayo, ayirirwa kunda.
baza ko urumva icyabaga cyose murumuna mukuru we yarampamagaraga afite mukuru we ari umurwaje nawe ari umwana bajya kungana baje kumpamagara rero bambwira ko ameze nabi ngewe ntuye i Kigali bo batuye Nyamata yego naje kujyayo ari mu masaha ya saa 9 nkigera nkutana n'abaganga mu by'ukuri bama ordonnance njya kuri farumasi kugura imiti urumva ntabwo byari byoroshye byari 100%. nkigerayo babanyishuje amafaranga 50,000 n'amafaranga 4 yego y'imiti kugira ngo umwana yinjire muri salle dope mu bya bindi byose nta biriho ebana numva ibintu birakaze yego nibwo rero najyaga gukora kiriya kiganiro ndi kugira ngo Silas byibura agire uruhare mu gufasha uriya mwana muhamagaye rero antera utwatsi aravuga ngo ategereje yuko umwana avuka agakorerwa intuze DNA bakamenya niba koko umwana ari uwe yego ntabwo byatinze rero n'ubundi narakomeje nkurikirana uriya mwana ariko mu by'ukuri mu gukurikirana uriya mwana hari umuntu umwe ari hanze y'igihugu yego ndamushimira cyane Imana imuha umugisha yafashije uriya mwana tukajya tuganira umunsi ku munsi umunsi harakorwa iki nukuri nanjye aramfasha cyane Imana y'amahoro imuha umugisha kuko uruhare rwinshi rwamuturutseho yego hanyuma rero umwana yabyaye ari kuwa kabiri ariko muri uko kubyara mpari icyo gihe Silas nkaba nari namubonye kwa muganga ahetse agakapu kuri yabaga ahetse kwa muganga n'ubusanzwe akunda kugendana agakapu sinzi ikintu kiba kirimo nagerageje gukurikira Silas kuko nari mubonye ari kure yanjye Silas nyoberwa harengeye yego ubwo se yaraje kwa muganga yaje kwa muganga mu ruhe rwego yaraje kureba umwana cyangwa se sinzi mu by'ukuri sinzi ikintu cyatumaga Silas ari gukatakata kwa muganga nanjye naramubonye kubera yuko nta nubwo yigeze ajya gusuhuza uriya mwana cyangwa se ngo abakurikirana amenye amakuru yabo nabonye Silas kwa muganga mutima urangira ndetse Silas ndamukeka cyane ko bariya babyeyi bavuga yuko batazi uburyo Silas yageze hanze yego byane amakenga ndavuga nti se Silas ari gukora iki kwa muganga none yabaje kugirira bano bana nabi kubera ko azi ko nta kivurira bafite nta na kirengera bafite bituma mukurikira nshaka kumenya Silas ngo menye ngo yaje gukora iki ariko mu by'ukuri ntabwo nigeze mufata nayo bahana arengeye yego bwarakeye umwana w'umukobwa abyara undi mwana nyine nawe w'umukobwa yego hanyuma njya kubareba naze kubareba mu gihe narindi guhereza uriya mwana Divine igikoma abanyeretse mushiki wa Silas ngiye ntago nari muzi ati dore mushiki wa Silas aciyeho kwidirishya yaciyeho cyangwa yaje wenda gusura umwana yaciyeho yatunyuzeho kwidirishya ko numva ahantu harimo urujijora nagerageje kubaza niba hari umurwayi bafite kwa muganga wenda nabo baje kwitaho ariko nta murwayi bari bafite kwa muganga ntago mbizi wenda wasanga bari banaje no kwivuza nta wamenya oya nese umuntu udafite umurwayi kuri maternité ajya kuhacaracara te uri maternité nyumvira nawe nta ibyo bintu urumva ko harimo ikibazo gikomeye cyane ariko naje kugira amatsiko urumva n'umudamu wa Silas yahamagaraga bari abana babaza niba atarabyara ariko ngiye mu by'ukuri ntabwo nari nzi ko uriya mudamu wa Silas batandukanye ku rwego rw'uko batabana yego numvaga ibyo byose bashaka kuba baratandukanye ariko bakaba n'ubundi barasubiranye
mbwira uriya abari abana ndababwira ati uwo mudamu cyangwa se n'abandi bose ntibakomeze kubahamagara cyangwa se babahereza ibyo kurya mube mwarya mu byihorere ibintu byose ndaza kubyita. Yego. So rero ntibyatinze nagize amatsiko ndavuga ntariko se wahamagara uyu mudamu wa Sirasi ni umugore mukuru hamubaza ibyano makuru n'ikintu kiri gutuma babaza amakuru hamubaza niba hari n'umurwayi bafite kwa muganga bari gukurikirana. Yego. Nkimara kuvugana n'umudamu muraza kumva ikiganiro twagiranye yambwiye agahinda ke nifata ku munwa. Yego. Yarambwiye ati ubu tuvugana nanjye abana banjye ndetse umutoya ari mu bibero byanjye araryamye ari kutaka inzara. Yampaye nka data. Ati natandukanye na Sirasi ngewe ntabwo tukibana hashize igihe kinini ariko amakuru mpabwa n'abana banjye nari narasize muri rya rugo bampa amakuru yuko uwo Divine yajyaga ararana na papa wabo mu cyumba. Yego. Ndetse amakuru yuko Sirasi yaguriye inzoga uriya mwana nikuza akazimuha akarararuka mu mashuka. Ampaye nka data. Sirasi akabyuka yamesa. Ari umuntu w'umukozi w'Imana rega buriya abantu bakurikiye ikiganiro bamenye ko uyu Sirasi tuvuga ari umukozi w'Imana ari umuvuga butumwa anaririmba indirimbo zirebana n'imyemerere ariko akarenga agakora ibyo bintu byose turi kumva. Ndagira ngo nkumenyeshe yuko abakozi b'Imana b'iki gihe cyangwa se abahanzi nk'ukuri kubivuga umuntu wese witwa umukozi w'Imana ntabwo ari abamarayika mu by'ukuri bacumura nk'uko abandi bose n'abapagani bacumura kandi ntabwo turagera kure aho Satani atarasa imyambi ibyo bintu byose ntawe bitabaho ariko mu by'ukuri niba bikubayeho wagerageza byibura no kwirengera ingaruka z'icyaha. Njyewe ntanze urugero kuri Theo bose babireba. Yego. Theo nawe ari mu bantu bagiye bavugwaho cyane yuko ngo bateye abakobwa amada ariko ntabwo nigeze numva Theo hari uwo yanga gufasha. Theo nubwo waba umubeshyira cyangwa ugira ute rwose arakubwira ati nzagufasha. Ubundi se ntago gufasha umwana cyangwa se gufasha mama we nta nubwo bitwara ibintu byinshi urumva. Buriya reka nkuhurundi rugero hari undi muririmbyi nawe waririmbye indirimbo z'iyobokamana cyane muri ADPR umugabo witwa Safari Zake yamenyekanye ku ndirimbo nka Nzakagendana. Twakoranye ikiganiro ambwira ko afite abana 20 ndetse icyo gihe yabanaga n'abagore 4 mu nzu imwe ariko babana yarabafashaga nubwo yego urumva ni benshi ariko yageragezaga kubafasha urumva. Yego yakoze ibintu bitari byiza ariko umwana yamenyaga yaramufashaga. Rero bitandukanye na Sirasi amenya ko umwana ari uwe akanga kumufasha ariko nanone nkurikije amafoto y'umwana ndagerageza nyacisheho bayarebe asa na Sirasi 100% ku buryo niyo utajya gupimisha DNA byanga bikunze umwana bigaragara asa na se mbese. Yes. Ubwo rero ukuntu rero byagenze kugira ngo wenda operation yo gufata Sirasi be mu by'ukuri nakomeje kuvugana nabo na hariya kwa muganga nanakomeza gushimira Isange One Stop Center. Yego. Bari mu bantu bamfashije kandi serivisi zabo rwose narazishimye cyane. Ubwo naje nari mfite stress cyane nza gutekereza ndavuga ariko uyu mwana ko uyu mwana aka kanya nibwo yujuje imyaka 18. Yego. Naje kujya kuri Isange rero bakorera hariya kwa muganga n'ubundi mbasobanurira kuko nabonaga amafaranga ari menshi mu by'ukuri atazaboneka. Njya kubaza ukuntu n'umwana azava mu bitaro ndetse n'ukuntu tugiye kujya tubona imiti cyane yuko idafite mituweli biba ari ikibazo cyane ku muntu wakorewe cesarienne. Ndetse namwe mu mafaranga nari nishyuye hariya kwa muganga
kuri ADPR Nyamata. Yego. Ibitaro byarayansubije. Ubwo ni bya bihumbi 50 n'amafaranga ane. Ariko hari imiti nagiye ngurira hanze ku ruhande baduhaye ama ordonnance kuko kwa muganga yabaga yashize iyo miti niyo nabashije kujya ngura hanze nyine bamutera cyangwa bamuhaga kuko uriya mwana yaje kurwara na malaria yarabyaye haziramo na malaria mwabantu mwe murumva ntago ari ibintu byari byoroshye ntago byoroshye ku bitaro rero haburaga imiti tukajya muri farumasi hanze tukayigura ariko ibyo ni ibisanzwe nta kibazo ariko mu by'ukuri nabo bakoze akazi ndabashimiye cyane nabo byagakunze ikiganiro baragikurikira umubyeyi yasezerewe ku wa mbere Allo ndakumva rero umubyeyi yasezerewe ku wa mbere yego nari mfite gahunda yo kujya kubakura kwa muganga ariko mu kujya kubakura kwa muganga nkaba nari mfite amakuru y'uko kuri uwo wa mbere ku itariki 19 ko Sirasi ari butandukane n'umugore we mu mategeko bwemewe n'amategeko ndakumva rwose ndakumva 100%. Allo ndakumva rwose naje kugira communication n'umugore we mu by'ukuri umugore we nawe wenda twavuga ko ntago yarashyigikiye ibingibi cyangwa se ngo abe yahishira icyaha yego twaje kujya tukominikana icyo gihe bari ku rukiko ku wa mbere bari ku rukiko ubwo rero nararebye ndavuga ati se uyu mwana ndamujyana hehe n'ubundi yuko Sirasi avuga yuko akeneye DNA none Sirasi akaba ari ku rukiko uyu mwana amenya ko uyu mwana yavutse wenda Sirasi akaba yanabura Sirasi ko nta handi hantu ari buve kandi tumukeneye icyo twari dutegereje ko ari uyu mwana akaba yabonetse ubwo umwana nyine Divine nawe yaje kubyumva ko ndi kuvugana n'umugore we kandi Sirasi ari aho hafi umwana nawe bumutera umubabaro aravuga ati nanjye ntabwo ndi butahe Sirasi ntamubonye yego naje kubimufashamo rero nshaka imodoka turagenda no ku rukiko umwana asangayo Sirasi akimubona Sirasi yarameze nk'umuntu uhuze umwana akimubona ati Sirasi ntabwo uri bunshike yego ati ntuncika wavuze yuko utanzi uvuga yuko utigeze untera inda none umwana dore nguyu tugende tujye gupimisha DNA hanyuma rero ukurikirane iby'umwana wawe yego Sirasi byaramucanze arya indimi mu by'ukuri ariko urumva wenda ibintu byari bibaye wenda tugendeye ku marangamutima ntago wenda twakoze uburyo Sirasi uriya mwana yamusanzemo wenda n'uburyo bunyuranye n'amategeko ariko mu by'ukuri urebye ugendeye ku marangamutima n'undi muntu wese yine yabyumva yego ubwo Sirasi rero yaje kwitabaza inzego z'umutekano yitabaje umwavoka we hari umwavoka we bari kumwe aramubwira ngo nashaka abantu bamucungiye umutekano ko umutekano we ntabwo urinzwe bamucungiye umutekano nk'uko yawusabye Sirasi baramujyana bamwicaza mu nzu maze kumwicaza mu nzu mu by'ukuri hari amwe mu matelefone nari mfite bavuga yuko ngo Sirasi ari kuvuga ko amatelefone ngo yamufashe amavidewo mu by'ukuri ngewe videwo nari mfashe videwo y'uriya mwana Divine ko yari asanze umugabo we ko bavuga yuko nta foto nta n'icyabaye exactly nuko Sirasi yaje gucungirwa umutekano mu by'ukuri naje kubasobanurira nk'inzego z'umutekano mbasobanurira kesi uko imeze ko ntago bari bayizi babona n'amafoto amwe mu bana ba Sirasi rwose abari bahari baravuga ati wa mugabo we sohoka muri iyo nzu sohoka Sirasi uze hano
ubu mu by'ukuri urebye aka gahinja mu by'ukuri urabona uno mwana mudasa ni nakeza kubi ni nakeza rwose babitekerezaho Sirasi aranasohoka baramubwira ati sohoka aho ngaho Sirasi aza gusohoka maze gusohoka gusa yari afite umunyamategeko we w'umwana mubi udafite ngiye nabonye umunyamategeko we bari kumwe ntabwo rwose yakoresheje ubumuntu yagize amarangamutima niba ari ukubera amafaranga ntago mbizi ari mu bantu bamwe bagerageje kumbwira nabi ndetse no kuzana iterabwoba yarambajije ngo urashaka nta burenganzira ufite bwo kumenya ntabwo ufite uburenganzira bwo kuba wakurikirana ikibazo cy'uno mwana kuko ntabwo bishinzwe yego urumva yego allo ndakumva rwose akimara kumbwira yuko ntashinzwe gukurikirana uburenganzira bw'uriya mwana nagize umubabaro mwinshi cyane n'ubwo uriya mwana ntacyo mpana nawe ariko dupfana ubunyarwanda ngenda umunyarwanda kandi ikindi umunyarwanda wese ahava akagera agomba kuba ijisho rya mugenzi we arega ikindi uri n'umubyeyi akariza ugomba gufata umwana wese nk'uwawe yego ikintu cyatumye mfasha uno mwana kiri ni ukuvuga ngo uyu mwana ni umukene icyo ni icya mbere kandi nashatse kubafasha kugira ngo mbereke yuko bafite uburenganzira mu gihugu cy'u Rwanda yego nanjye nigeze kugirirwa ihohoterwa kera ndi umwana ibyo nabyo byatumye biri mu bintu bituma nshobora kuba naharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu yego ubwo Sirasi yahise yinjira mu modoka antuka cyane antunga intoki abana banyereka ko ndi cipu ubwo we n'uwo munyamategeko we aho ngaho muri ako kanya nahise nterura rwa ruhinja n'ubundi nsuhuza umutima wanjye mbwira Imana ndavuga nti Imana nzi ko ari wowe Imana ushobora kurenganura abantu yego mu by'ukuri ndakwinginze umfashe kubera yuko nyine kabisa niba Sirasi yaravuye aho ngaho kandi ari umuntu bigaragara yuko afitanye ikibazo n'umwana ngiye numvaga yuko abantu twari dusanze aho ngaho bari buhite babyinjiramo Sirasi bakaba bakurikirana icyo kibazo ariko nabonye Sirasi asubiye mu modoka ndavuga ni Sirasi ashobora kuba nagiye wenda atari bunagaruke yego naje gukora icyo kirero umutima umwe warambwiye ati taha undi mutima ati witsindwa nafashe umwana na nyina mberekeza kuri sitasiyo ya Ribu i Nyamata yego ndagenda mbabwira uko bimeze ndetse basanga icyo kibazo bari banakizi hanyuma rero bakimara kubimenya baravuze se uwo muntu turamukura hehe nza kubabwira amakuru y'ahantu Sirasi ari yego bahise bakora babaza niba koko Sirasi ari aho ngaho bakoze operasiyo nziza cyane Sirasi ubwo ngubwo yamaze kugenda n'umunyamategeko ariko hari nko mu masaa 7 bakaba babahaye kuburana saa 9 ubwo bari bugaruke n'ubundi ku rukiko bari bugaruke n'ubundi ako Sirasi we yagize ngo ndatashye nyine yagize ngo baranyemeje ndatashye yego Sirasi rero ntabwo byatinze muri saa 9 yasubiyeyo ntabwo yigeze aburana n'umugore we kubera yuko umugore we ntabwo yari afite nimero y'urubanza birangiye rero birangira iburana barisubitse barishyira mu kwezi kwa 6 yego Sirasi yarasohotse umugore we Helena ntabwo yarazi yuko Sirasi bagiye kumufata kuko njyewe Helena yarari mu nzu andi makuru nayahabwaga n'umuturanyi wari wamuherekeje umuturanyi wari wamuherekeje niwe nabibwiye mubwira yuko ibyo byose Sirasi bashobora kuba baje kumufata ubwo ni nk'Imana yabikoze Helena yaje gusaba Sirasi aramubwira ati ndashaka ko tuganira basohotse
aramubwira ati ese amafaranga uri kwishyurira umwavoka 500 ko nzi ko batajya munsi 500 ko abana bawe bashonje ntago wamaye amafaranga nkayahahishiriza abana bawe hanyuma nge nkaguha divorce rwose mu buryo bitire uzana abacamanza yego abantu nyine abo bavoka ubwo Sirasi ubwo akiganira n'umugore we mu by'ukuri mu kanya nk'ako guhumbya yagiye kubona abona ibyinguri mugezeho aba baramutwaye nshimira cyane mu by'ukuri abantu bavuga ngo ntago wenda ngo ubutabera ngo mu Rwanda ngo ntago bihari ngo ribu ngo ntago bikurikiranye mu by'ukuri nuko baba batatanze amakuru yego nuko baba batatanze amakuru mu Rwanda rwose hari ubutabera nta muntu n'umwe ribu y'u Rwanda irenganya mu gihe bafite amakuru ubwo rero nanjye mu kanya nk'ako guhumbya nagiye kubona mbona Sirasi rwose baramuzanye aragenda nyine ajyaho yabugenewe abana barishima mwarabibonye muri video uriya mwana mukuru we wari umurwaje yapfukamye hasi ari guha Imana icyubahiro ati noneho tugiye kureba niba koko uyu mwana ari uwa Sirasi mu by'ukuri nkanjye uri kubibabwira ntago ndi guhamya neza yuko uriya mwana ari uwa Sirasi kubera yuko tuzabimenyera mu bizami byatanzwe ashobora kuba uwe ashobora kuba atari uwe ntago mbizi ariko nkurikije ibimenyetso uriya mwana yatanze cyangwa se amakuru mpabwa ndatekereza yuko bishobora kuba atari byo nubwo ntabifitiye igihamya 100%. So Akariza rero ndagira ngo wenda dusa naho tugana ku musozo ni iyihe nama ushobora kugira abagabo nk'aba ngaba kubera ko ukurikije amafaranga azapimishwa DNA n'amafaranga yo kwishyura abacamanza abunganira mu mategeko kandi ugasanga ayo mafaranga yagakwiriye gufasha umuryango mu by'ukuri abantu nk'aba babyara abana bakabihakana ni iyihe nama ubagira nk'abo koko nk'Akariza? Njyewe urakoze cyane ndagira inama buri muntu wese wagira uruhare mu guhohotera umwana w'umukobwa mu by'ukuri harimo abavuga ngo ntawe udafite umubiri ngo abana b'iki gihe nabo ngo ni inshinzi ariko hari imyaka abana bageramo ya adolescence ariko nago wamufasha kugira ngo umukoreshe iyo mibonano ahubwo wamugira inama nkaba nsaba buri muntu wese w'igitsina gabo ndetse nsaba n'ababyeyi icyambere nsaba abagabo mu by'ukuri bagabo beza rwose mujye mwiyubaha yego urumva uri umugore wa Sirasi ariko iyo umurebye ubona rwose ari umugore ushinguye cyane ngo ngira ngo 47 wareba kana bahagararanye imbere atitaye ku gihagararo cye ni ibintu bibabaje cyane mu by'ukuri ngewe nibaza nk'umugabo utinyuka kujya mu maguru y'akana kangana kuriya ko haba hari n'indaya zicuruza kuko ubu baba babuze indaya oya nasize uwo mugore we rwose mwiza ufite na nyashi anasize n'umugore we mwiza umeze kuriya rwose w'amanyasha angana kuriya mu by'ukuri bagabo beza mugire kwiyubaha abagabo ngenge nkunda kuvuga ngo abagabo bakozwe mu irari ariko ntabwo ari abagabo bose ariko nyamuna n'uwo umubiri wacika cyangwa se agakora icyaha yirengere n'ingaruka ntekereza ko Sirasi yaza kumvikana n'umuryango w'abari abana bakakumira ibi bintu byose bitaraba cyane ko umwana ari kugenda agira mu myaka y'ubukure bari kuganira Sirasi akita ku mwana hanyuma bakazagira uburyo babikavaringa ariko ntabwo yigeze yifuza kimwe nuko wenda Sirasi yabarengana ntago tubizi ntago mbizi gusa ngewe inama natanga ku bagabo bose muri rusange bino bintu bijye bibabera isomo ufate buri muntu wese afata umwana nk'uwe ariko rero byakomeje kuvugwa ko nubundi uri atari wo mwana wa mbere Sirasi abyaye hanze ya Kariza. Sirasi ntabwo ari we mwana wa mbere uyu ngewe amakuru mpabwa
bambwira ko n'umwana ari umwana wa kane ndetse ko hari n'undi mwana ngo w'ahantu nibagiwe Sirasi yakuye mu ishuri umwana yigaga muri primaire mu wa gatatu cyokora uwo mwana we yaje gusakuza Sirasi agira uko abikoramo yaje kumuhanga imashini idoda y'icyarahani amushakira n'ibiryo amubuza kuzagaruka kuri kamera kuvuga gutanga amakuru. Ariko se Akariza noneho reka noneho tuganire nk'abantu noneho buriya Sirasi ni umugabo rwose ni umugabo w'igikwerere cyane ku buryo agaragura abagore hirya no hino akabyaragura biriya bintu ni iki abashukisha ijambo ry'Imana agira hari ukuntu erega wa muntu we reka nkubwire hari ukuntu uba umusitari cyangwa se nk'uku nguko aririmba indirimbo zaririmbiwe Imana abantu bakamukunda ndetse yagusaba guhura nawe ukumva ugiye guhura n'umuntu ukomeye cyane nyine urumva ko ataraboneka bakitwaza amazina urumva mu by'ukuri ndi kubivuga Sirasi wenda nyabivuga abantu bakanuka Sirasi ntabwo wenda ari umugabo ushamaje cyane ku buryo ari umugabo wenda w'igikundiro ahubwo bakundaga ikimurimo kubera ko turirimbo twe umva abantu baratubyina rwose pe abantu baradukunda cyane akenshi na kenshi ngiye mbona Sirasi ziriya ndirimbo ze mbona iyo nsubije amatwi inyuma nkabyumva nkasubiza ibihangano bye inyuma nkumva indirimbo ze Sirasi mbona muri ziriya ndirimbo ze ari we ahubwo wihanuriraga cyane rwose so none Akariza mu ijisho ryawe nk'umunyamakuru ntubona ko wenda Sirasi ntabwo ndi umunyamakuru ntabwo ndi umunyamakuru ndi umu-influencer okay noneho nkawe mu ijisho wo kuri imihanda nivugira ibigezweho ibiriho ntabwo ndi umunyamakuru noneho rero urebeye mu ijisho ryawe buriya Sirasi ntashobora kuba yaritaye mu ruzi arwita ikiziba gusa ko yamaze gutabwa muri yombi ntibishobora kuzamuviramo igifungo gikomeye gusa ko mu makuru nanjye nabashije gukurura nasanze uriya mukobwa nubwo afite imyaka 18 ariko ubwo Sirasi yamukoreraga biriya yari atarayuzuza of course uriya mwana yakiri under age ntabwo iyo myaka yari ataruzuza imyaka mukuri yagenwe ni ukuvuga ngo ibi bintu bishobora kuzaviramo Sirasi igifungo wenda kitari gitoya kimwe nuko wenda asanga arengana buriya Imana niyo imenya byose reka dutegereze reka wenda nibwo ngiye kubivuga ahangaha nta n'ahandi ndabivuga Sirasi yagiye gupimwa ejo hashize n'umwana ese na nyina yego dutegereje resulta yego mu byumweru bibiri so Akariza ubwo tuzamenya ese ni negatifu byabaye positifu ubwo nyine reka tubitegereze turebe so Akariza rero ndagushimiye cyane kubw'umwanya wawe ndetse n'abakunzi ba Rickson Empire muri rusange n'abashishikariza kugira ngo banyarukire kuri Akariza TV show banakurikire mu by'ukuri inkuru zimbitse wagiye ukora kuri bariya abantu kandi rwose ubufasha bwawe ujye ukomeza ubutange buriya iyo ufashije umuntu nawe Imana iragufasha kubera ko aho ukuye Imana iba yabibonye Akariza rwose ndagushimiye mbikuye ku mutima yego okay mwakoze cyane yego Imana ibaho umugisha murakoze cyane nawe ndagushimiye kubw'umwanya waduhaye yego rero mwabantu mwe ngira ngo ntacyo mutumvise nta n'ikintu nshobora kurenzaho kubera ko ibi bintu mwabantu mwe reka ngira inama noneho abagabo bagenzi banjye mwabagabo mwe uzi neza ko waryamanye n'umuntu uzi neza ko umuntu yari umwana abiwawe noneho no kugira ngo ube wamufasha umuntu aratwite no kumugurira imineke kumugurira imbuto bikakunanira ngo utegereje DNA arega buriya gukoresha DNA birahenda amafaranga atari munsi
y'ibihumbi 250 y'amanyarwanda, ayo mafaranga ushobora kuyafata ukaba wayafashishamo umwana, sibyo? Noneho Imana nayo irahana, umwana akavuka asa na se 100 ku rindi. Mwabantu mwe tugerageze. Sirasi rero aho uri Imana ikorohereze, ariko buriya urwishigishi yararusoma. Ntago niba warafashe umwana ukamutererana uzi neza ko yabyaye abazwe, niyo baba bakubeshyera wagakwiriye gukorera ko uriya mwana yabaye wawe, sibyo? Nibura mukaba mwana mushyuhiriza utuzi, mukaba mwamutekera agakoma, nibura ibyo bindi bikaza nyuma, ariko mwabanje kwita ku mubyeyi, sibyo? Rwose Sirasi aha hantu abantu benshi bari kukugaya cyane, ariko ubutabera buzakora, ubutabera buzatangwa, kandi umwana nawe azabasha kugira gute guhabwa ubutabera nyine bukwiriye. Ariko nanone ababishoboye cyangwa se ababifitiye ububasha bashobora kwegera umuryango w'uyu mwana Nikuze Divine, noneho bakaba bagerageza bakabafasha mu birebana n'ibyangombwa, kuko urumva umuntu niba ari impunzi yagakwiriye gufashwa, cyangwa se nabo bakegera imiryango ibishinzwe, noneho bakaba babaha ibyangombwa by'ubuhunzi kugira ngo bajye babona uko bivuza, bajye babona uko biga, ndetse bajye babona n'ibindi bintu nk'undi munyagihugu wese abona. Gusa ko bigaragara ko ababyeyi b'uyu Nikuze Divine bakomeza kugaragaza kwitinya, ndetse n'abandi bakobwa bavindimwe na Nikuze Divine bakabyarira mu rugo, ntihagire aho ntibagire kurega, kubera ko baba batinya, bavuga bati ko ndi mu gihugu cy'abandi nta cyangombwa mfite nzabigenza nte. Ariko ubu ngubu byanga bikunze abantu nka Kariza bazahaguruka kandi bizajya mu buryo. So ndabashimiye rero, reka iki kiganiro nkisubikira aha ngaha, andi makuru tuzajya tuyabagezaho hano kuri Rickson Empire. Bye, umunsi mwiza.